Seka zuvite bya wowe. Ntabwo ambiye uko atari gutereta ari umuti. Nasuka nje yabona tuvugisha kuri tuyo tuvugisha kuri mujye mureka ibintu byo kwanga. Akazi ndoye nibingi bimwangira rero dore nibingi bimwangira uratangiye. Nese ubatangiye. Nese ngo abantu mukorana mwamwegeranye gutyo kana mukorano none hano kurana matako. Nese ubona kugira gutya ari ibintu byo. Nese uko ngenere mana ni imyaka tumaranye duturanye ahangaha buri gitondo nzana ibintu nkabikuzanira uzi ko taranamfata mwamubere nibura none urukwifata ukagenda ukagenda kumusoma no bikini bikini bikini. Ubwo se ubwo noneho n'umenye ukuntu bimeze uragenda gute kazo. Njye ariko ibintu harimo ihohotera harimo ihohotera muvandimwe niho data we ntabwo njye ibintu n'ibintu uri gukora ntabwo ari byiza pe tujye tuvugisha ukuri kandi ntabwo ubungubu nta mvirope zose zimaze kuzana nta nari mwambwira uti kazungu wankoreye neza umfata neza uva nagera hano umfata neza ngwino nguhobere nibura nanjye numva ikintu uyibona ni isheri wanjye ni fiance wanjye ngo ayiwe nyarano harimo kunyamira umuntu umwe bakamutsikamira bakamugira ibyo bibaye kugenyeye ntuzajya mubyica sureba Ugize ngo kariya kabizu ntabwo hano hari abagabo bamaze imyaka mirongo ngahe bakarota ko guhabwa na Brenda. Ubu njyewe ugize ngo ndinze ngera ahangaha nkaza nanatebeje ndaje nifashe neza nzanye ibyanjye none urangije uraza umuhereza kabizu turi kumwe na none ndi imbere yawe. Nakiraze. Ubu se umaye ibingibi umaye na kariya kabizu mpawe.